Cyari igitondo gisanzwe nk'ibindi byose. Nari nabyutse kare nitegura kujya mu ishuri kugira ngo nakererwa kuko twari turi mu bihe byo kwiga isomo rikomeye kandi umwarimu iyo wakererwagaho gato n'umunota umwe ntiyemeraga ko waba ukinjiye. Ubwo nageze class, bagenzi banjye nabo batangiye kugenda baza gahoro gahoro. Isaha zo kwiga zigeze, umuyobozi w'ishuri ryacu yarahagurutse ubundi ajya imbere y'abanyeshuri. Yatumenyesheje ko mwarimu yagize gahunda zitunguranye, atwiseguraho atubwira ko umwarimu atari buboneke. Ubwo nabwiye Bahati, umusore twabanaga, ndabwira man waje tukigira mu mujyi. Gusa yambwiye ko afite gahunda nyinshi, ahubwo ansaba kwibuka kuzamuka na Bleba hamwe na Nido kuko ibyo twari dufite byendaga gushira. Narambwiye nta kibazo, ndaza kwibuka mbizana. Namuhaye registre nari mfite ngo aze kuyimbikira, ubwo mpita ngenda nanjye njya mu mujyi. Maze kugera kuri gate aho dusohokera haje umuyaga, gusa ntiwari mwinshi cyane. Puberi yari aho hafi yabaye nk'inyeganyeze kubera umuyaga. Nanjye nateye intambwe ngira ngo nyifate itagwa ubundi ikaba yateza umwanda. Ubwo hejuru yayo mu kumara kuyifata nabonye ibaruwa zino za kera, gusa ntabwo yari ifunze, bisa nkaho wari wayisomye nyuma akayita. Numvise ngize amatsiko menshi cyane, amaso yamatirije gutora iyo baruwa ngo ndebe ibyanditsemo. Nanjye narayifashe ndatambuka nicara mu ntebe zari muri jardin hafi aho, ubundi ndayifungura nangira gusoma iyo baruwa. Mu gufungura iyo baruwa natunguwe no kuba ikintu cya mbere nabonye yari umutima wari ushushanyije n'ikaramu y'umutuku. Gusa nagize amatsiko nanjye yo gukomeza ngo nsome ubundi ndebe ibyanditse. Uwanditse yari yanditse agira ati, kuri wowe mpora ntekereza iteka. Agace kari amazina bari bagaciye sinabashije kumenya uwandikiwe, gusa uwanditse yakomeje agira ati, ku nshuti yanjye nkunda kandi muza ku mutima, nkwandikira urwandiko ngo rube nk'igihamya cy'ibyo niyumvamo ntari kubasha gusobanura. Nakuze numva ko hari abaseka amasara agaseseka, abitwa izuba, ukwezi ndetse n'inyenyeri, gusa njye mbona ntacyo nakugereranya nacyo muri byo, kuko izuba ntirihwema gutererana abantu ku mugoroba, cyangwa se ukwezi n'inyenyeri ngo mbibone ku manywa, rukundo rukumbi ntigeze. Umwanditsi yakomeje agira ati, nibyo koko nkubona wari nk'izuba, gusa risa n'irirenga. Sinkamenye yuko buryo mfata nk'inshuti bisanzwe, yewe bitanabaye ahubwo. Uyu mutima ubasha gufata ikaramu wakabikubwiye byose pe, byaba ngombwa ukanasakuza cyane, gusa nyine biragoye. Ibyinshi byaravuzwe bivugwa n'abakubeshye baje bafite icyo bagamije, none dore ndabizize, rukundo rukumbi ntigeze. Atamarira ku maso niyo mfite, intimba ku mutima incengura. Ndara ndota ubwiza bwawe, inseko yawe imura mu maso ngo nkuhunge tugahura kandi undeba nkaho utanzi. Nibaza impamvu utabibona kandi njye mba nshenguka, rukundo rukumbi ntigeze. Inshuti yanjye imwe navuga izina yarambajije mu rurimi rw'amahanga iti, what can I do to have a sweet dreams? Yibazaga icyo yakora ngo agire inzozi nziza. Ubwo twari kumwe yaramusubije ati, jya wisegura isukari wana. Njye ntabwo nabitinzeho kuko inzozi zanjye nziza zihora ari wowe iteka, rukundo rukumbi nigeze. Uwanditse yakomeje agira ati, nyabone kubona uru rwandiko arumeri wagoza ryahogoje umutima bikawutera kwandika gutya. Ibaruwa maze kuyisoma numvise ngize agahinda, nahise mpindura gahunda nza kuyereka Bahati. Nawe maze kuyisoma yarambwiye ati, babivuze ukuri koko, ukundana atakugira umusizi azakugira umusazi. Nubwo tutabashije kumenya uwanditse ibaruwa, njye wabasomeraga nari Jehovah ni ikora uko ishaka. Naho ubutaha.